agaciro championship tsubambere ngira ngo nishura kane championship igiye gukinwa ariko murabizi ubundi ishaka kugera ku bantu benshi ukabagezaho ubutumwa bwawe mu gihe gito gishoboka kugera muri siporo rero ni ikintu kidufasha kimwe n'agaciro gutanga mesaje yacu kugera kuri benshi mu gihe gito gishoboka kandi nanone bikaba ari n'igikorwa ngarukamwaka aho abasiporutife bose muri rusange mu Rwanda bifatanya n'abanyarwanda guteza imbere ikigega cyabo iyo niyo mpamvu cyane cyane y'agaciro championship ushobora kumbaza mutari ubundi abasiporutife bamaze kwinjiza angahe ndabizi abanyamakuru iyi pesiyo niba bayifite buri gihe ariko mu by'ukuri abasiporutife batwinjiriza amafaranga menshi mu kigega muri inshuro eshatu tumaze gukina tumaze kwinjiza hafi miliyoni zigera 130 numva rero uruhare rw'abasiporutife mu guteza imbere ikigega agaciro ko ari ingenzi irushanwa rero kandi rw'agaciro twebwe twiteguye gute irushanwa bizaba ririmo amakipe ane ariyo Rayon Sports APR Mukura na Police uko zizakina uko ziri busimburanwe mu gukina ibyo none ari biharire abatekinisiye babyumva kundusha ariko izi ni kipe enye zizakina iyi shampiyona yacu y'agaciro development fund ya kane uruhare rwacu rero rw'agaciro ni uruhe icya mbere ni ukubafasha imyiteguro buri kipe twayigeneye miliyoni imwe y'amafaranga usibye imyiteguro hari n'ibihembo bizatanga ibihembo uzaba uwa mbere cyangwa se wina azegukana miliyoni eshatu uzaba uwa kabiri ikipe izaba iya kabiri izegukana miliyoni imwe n'igice kandi ikipe izaba iya gatatu izegukana ibihumbi 500 by'amafaranga saho tugarukira hari n'abandi duhemba n'abakinnyi duhemba abo twita best player best player azahembwa ibihumbi 150 hanyuma top scorer cyangwa se utsinze ibitego byinshi azahembwa ibihumbi 100 hari igihe abanyamakuru nyabwo n'ubushize barakibajije bati se iyo top scorer barenze umwe bigenda bite iyo top scorer arenze umwe cya gihe bose turabahemba ibihumbi 100 ku bwanjye ntabwo amafaranga tuyarebera mu bwinshi cyangwa mu nyungu tubirebera mu guteza igihugu imbere mu kwikorera mu kwigira ikigega agaciro bayawe ni ukwigira nicyo tugamije iyo rero mubona dutangiza championship n'amafaranga amakipe aduha murabizi na ferwafa amashyaka tujya tuyabona buri munsi za resiporo na pe n'abandi ntabwo baba barebera muri profiti mu nyungu turebera mu buryo bwo kwiteza imbere mu buryo bwo kwigira duteza imbere ikigega tunateza imbere igihugu muri rusange ntabwo turebera mu nyungu ntiturebera mu mibare y'amafaranga haje kubaza ngo ariko muruhuka cyangwa murahomba iyo musipozarije championship nk'iyi mu by'ukuri ntabwo ibyo bintu tujye tubireba cyane tureba uburyo tugeza mesaje ku banyarwanda uburyo tugeza mesaje ku banyarwanda tubabwira ikigo kigeze n'uruhare rwabo agaciro cup ni urwego rwa pre-season so buri kipe izanjisha abakinnyi 20 muri abo bakinnyi 20 barimo abanyamahanga 30 buri kipe izanjisha abakinnyi 30
niba muri iyo lisite bazageza ari abanyamahanga 30 bose bazabemerewe gukina. Ngo ndasubiza ikibazo wambajije, so nta mubare runaka restricting abanyamahanga gukina ekipe runaka. It's open to foreigners bitewe n'abakinnyi batanze kuri lisiti yabo bazakina agaciro kabo. Ibindi birebana n'amategeko, buri kipe izabemerewe gusimbuza abakinnyi batarenze 5. Hanyuma haramutse habaye yuko amakipe yanganya 0-0 cyangwa se result yose irenze 0-0 bazakizwa na penalty. Murakoze. Kuraza mu buryo iteye tariki 13 z'ukwezi kwa 9 apeli na Mukura saa 9 n'igice. Hanyuma Rayon Sports na Polisi saa 12 kuri stade ya Kigali. Hanyuma tariki 15 kuri stade hagati ya stade ya Amahoro cyangwa se stade ya Kigali. Turaza konfirima mu minsi iri imbere ikipe izaba yatsinze, amakipe azaba yatsinze tariki 13 azahura ku mukino wa nyuma, hanyuma amakipe azaba yatsinze kuri tariki 13 ahure mu mukino wo guhatana umwanya wa gatatu. Nk'uko Croazuma yose iterwa n'abateganya imikino, iyi mikino y'Agaciro Cup itegurwa na Ferwafa ifatanyije n'Agaciro Cup, kandi iyo Croazuma twasanze twateguye technically niyo twateguye kandi igomba kuzubahirizwa na actors n'amakipe bireba baramenyeshejwe, nta kibazo kirimo. So every Croazuma yose wakwifuza yose yabaho biterwa n'abategurwa icyo gikorwa uko babyifuza.